Nongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Amateka y'u Rwanda yazimiye. Mwari muri aho? Turabakunda kandi tunabifuriza ibyiza gusa. Bityo rero namwe mujye mutwifuriza ibyiza kuko nibyo twahawe. Ngira ngo ubushize twari twize ku cyitwa ingoma ikivuze, ariko burya ibyo bintu bihabwa bujya gucya. Iyo rero nateganyije ibyo nahawe, hari igihe ntangira ikiganiro noneho hakagira n'ibindi biziramo. Ngira ngo navuze ku ngoma, noneho sinayisoza kubera cya kibazo nyine mbavuga cy'imibereho cyangwa se cy'ubushobozi. Noneho agace ka kabiri nkatangiye, ngira ngo natangiranye n'abireze abishe n'abishwe, ngira ngo twabivuzeho ku kiganiro cya kabiri. Urumva ni ibiba byiziye mu kiganiro. Buriya u Rwanda rw'ukuri ni urukura, ni urudahora hahandi. Ukaba uyu munsi uri uyu nguyu, ariko ejo ukaba uri undi, ejo bundi ukaba uri undi. Ntibagende ngo bagupfunyikire hahandi ngo bakuzaniye ngo igitabo cya Bibiliya, ngo hari uwanditse icyanditswe, umwana azavuka umutoze cya cyanditswe, uwacyanditse yaciyeho, umwuzukuru azakomeze hahandi. Ni ukuvuga ngo uriya w'icyabakoze aba agufashe akagufungira ahantu, noneho wa wundi w'imbere ntakura, ahora yaragwingiye, ari igikurikira aho ngaho, kuko hari aho wapfundikiriwe. Ni ukuvuga ngo icyo cyanditswe ntigihinduka, uhora uri muri cya kindi, n'umwana wazamubyara n'umwuzukuru waza, byose mugahora muri hahandi. Rero burya u Rwanda rw'ukuri ni urukura, si uruhora hahandi. Niyo mpamvu ibiganiro byanjye akenshi njye ntameze nka ba bandi badakura bahora hahandi. Ni ukuvuga ngo wowe ubwawe ya mbaraga, iyo uri mu muzi w'ukuri, ya mbaraga iragusanga ikajya ikuganiriza bidaciye mu wundi muntu, kuko nawe uri uwa Nyagasani. Ni ukuvuga ngo ntawagenewe Nyagasani ngo ajye amuvugisha, wowe ye kukuvugisha bijye bica muri cya cyanditswe wa muntu yagiye. Urumva, ni ukuvuga ngo iyo uri igikuri mu bwami bwa Rurema, ubundi ntihakabaye ibikuri nk'ibyo ngibyo. Rero ibyanjye bihora bikura, ntabwo bihora hahandi. Niyo mpamvu uyu munsi ukurikira ikiganiro cyanjye, ejo waba ukurikiye ikindi ugasanga gitandukanye na cya kindi. Urwo ni rwo Rwanda ubundi twakabaye tugira, niwe mwirabura niwe mwarabu twakabaye tugira, ndetse n'abera nabo ni abacu, nabo bakajya bakura. Urumva, niyo mpamvu rero ni ukuvuga ngo ubwami ndetse n'isi tugakura ntitugume hahandi, kuko njyewe simfite aho nshingiye. Ngaragaza iby'ubwami, nkagaragaza iby'ubutayu bw'Abarabu, nkagaragaza n'iby'abera. Rero twese twakabaye tuzamuka dukura, tudahora hahandi. Impamvu muhora hahandi ni uko ntawe ureba mu bitagaragara. Abarebaga mu bitagaragara barimuwe, noneho ibintu byose biguma ari ubwiru. Ubwo rero gukurikira ibyo mvuga, kuko ni njyewe ureba mu bitagaragara njyenyine, byakagufashije ko nawe uhinduka ukajya mu muco. w'icyiza ukava mu muco w'ikibi, noneho bikaguhesha imbaraga zo gukura, ntugume hahandi ngo ugume uri igikuri. Ubwo rero ubwo tugiye, twari twavuze ku ngoma ikivuze kwima no kwimya, buri mwese murabigira kandi murabishyigikiye. Ubwo uwima n'uwimya habonekamo urusoro, tubyita urusoro ariko ni urusaro. Ngira ngo abamarayika ibizima byacu n'ibizima bijya guhabwa hejuru, Rurema na Jambo barabatumije, ngira ngo abakurikiye ikiganiro cy'abamarayika murabyibuka, bakoze uruziga, noneho ikizima ku kindi, kizima ku kindi, noneho cyitwa urusaro. Urusaro rw'urura rwomatana n'urundi rusaro rw'urura, noneho wa muzenguruko ukitwa akagozi ka bugingo, ariko ari urusaro ku rundi, ariko ruhagarariye urusoro, urumva aribyo byitwa akagozi ka bugingo. Hanyuma rwa rusaro mu bwiru rukitwa urusoro. Ubu tugiye kwiga ku runigi. Barwita urunigi igihe cya Ruganzu baramwanze baramutoteza kuko ataragaruye Kavuna, ariko si we wagombaga kubishyira mu bikorwa. Rurema na Jambo bari bavuze ngo Kavuna ntazagaruke, agiye gutegurwa azongere kwigaragaza igihe cy'abantu, kuko igihe cy'abazima yari amaze kubahesha, yari amaze kubahesha u Rwanda, kuko niwe wari ushinzwe ibintu by'ubwiru. Bamaze gukuraho Nsibura Nyebunga, hanyuma basigarana ba bapfumu n'abazimu banga rwa rusoro ari rwo rwiswe urusaro, mu bwiru bata urusoro. Noneho ubwo bari bagiye gushinga ingoma Karinga y'abantu bemererwa kubyara, noneho urwabanze nirwo rwise urukwanze. Hanyuma ahangaha bati u Rwanda rushya rwa Ruganzu mu runige, urumva mu runige. Ubwo rero aho ngaho niho tugiye gutangirira. Twavuze ku ngoma, noneho imanayimya niho havuka urusoro. Mu bwiru bwitwa urusoro, ariko mbere byitwaga urusaro ruhetse urura, urusaro rw'urura. Urumva ni urusoro ariko rwomatanye cyangwa se ruzashibukaho urura, rwiswe ururi, rwa rurimi rwiswe ururi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ngira ngo ubushize twise kuri mega, twiga kuri data, noneho tugiye kwiga ku kiswe Twitter. Urumva mpeka data nshobore kureba ku bwami hirya no hino, ndebe no hakurya y'amazi ahiswe ku isi, ariko uhekwa abanza ko haboneka urusaro ari rwo rwiswe urusoro, noneho rwa rusoro agatwita rwa rusaro, noneho rwa rusaro akazibaruka, kuko mbere byari ukubyara. Ibya rya ra ndende Ni ukuvuga ngo ibya ra ndende iba hagati y'amabya, hagati y'ibya. Urumva dukomoka ku nyamaswa, niyo mpamvu bakubwira ngo ibya, ibyara, urumva ni iyimya, ibyara ni iyima, urumva. Ariko urusoro bituruka mu yimya, noneho hakaba ya yindi ibyara ikaba ariyo igira gute, ikaba ariyo itwita. Urumva yatwita noneho ikazabyara. Igihe rero cy'abazima n'igihe cy'ibizima, gahunda yari ukubyara, kubera bakomokaga ku nyama arizo zabaye inyamaswa. Ni ukuvuga ngo niho haturukaga ngo ibya na ra ndende by'ibyara. Noneho icyo gihe bari bagifite amanywa, bagifite n'umucyo, kuko ntabwo bagiraga ijoro. Itara ryo ku ijuru rya Kamonyi ryari rikiriho, abatembuzi batararizimya. Noneho aho barijimirije, ubwo batahwa n'umwijima, kuko ibyabo byakorerwaga ku mugaragaro, nta mwijima bagiraga. Kambahe urugero rw'ibyo mwigeze kubonesha amaso. Abatarabibonesheje amaso babaga mu mwijima, muzabibabwire muri komenti. U Rwanda rwabanze bagiye kururaga ababakunze, noneho urubanze urukwanze ururaga, urura rujyana ukaruha urugukunze, ariko rwise urukwanze. Noneho abarurazwe bo bakomeje kwibera mu mucyo, iby'umwijima bakabitaramiramo bakabibona, ariko bakibera mu mucyo, ntabwo iby'umwijima bari babizi. Nk'uko inyamaswa cyangwa inka barazwe, urumva zibera mu mucyo, ntabwo iby'umwijima zibizi. Rero abarazwe rwa Rwanda rwari rufite itara ry'ijuru rya Kamonyi, biberaga ku mucyo. Kambaho urugero nko mu gihugu cya Uganda, ni ibintu byabaye ejo bundi, byari biriho ejo bundi, buri wese arabizi. Iyo inka zabaga zikutse bagiraga gute? Abakobwa n'abagore bajyaga hariya bagakaraba, batagiye mu bihuru cyangwa se batagiye mu mwijima. N'abagabo n'abasore bakajya hariya nabo bagakaraba, bakiyambura bagakaraba, n'abakobwa n'abagore bakiyambura bagakaraba ku mugaragaro. Ubwo urumva ni ukuvuga ngo ababaraze u Rwanda babaraze urw'umucyo, ntabwo ibyo kwihishahisha babizi. Urumva aribwo batajyaga bagira gute, bambara impari bakavuga bati ntawakwambara impari kuko imari mari inka. Urumva ni ukuvuga ngo babaga bibereye kuri wa mucyo, kubera iby'umwijima ababahaye rwa Rwanda ntabwo iby'umwijima bari babizi, ahubwo barabizaniwe. Noneho aha ngaha mu bahisemo iby'umwijima, ibintu bye byose akabikora mu mwijima, abandi bakabikora ku mucyo, nk'uko inka zabo cyangwa se inyamaswa zibikora ku mugaragaro. Noneho yaba wenda hari ibyo agiye gukora, Yego, kuko yabayeho itara ryarazimye ugasanga arikinga, ariko noneho hakabaho n'igihe none adashobora kwikinga. Rero ni ukuvuga ngo ibyo bintu ni iby'umucyo, ntabwo byari iby'umwijima. Ubwo rero ibyavagamo, ubwo twari tugiye kujya kuri Twitter gutwita, hari ugenewe gutwita. Urumva Twitter niyo wibaruka, kuko kubyara nababwiye yuko byari ku mucyo, hanyuma aho bajimije itara noneho haba ibaruka, kwibaruka. Urumva ni ukwiba mu mwijima, ibikorerwa mu mwijima biba ari ukwiba, ariko ibyakorewe mu mwijima hanyuma yagera ku mucyo cyangwa se ku mugaragaro, bikagaragara bitangiye gutangira ibimenyetso, kuruka, guhurwa, nibyo byiswe ibaruka. Ibaruka, uwiba mu mwijima arukira ku mugaragaro, cyangwa se uwibye mu mwijima, uwiba mu mwijima, ni ukuvuga ngo gutwita ntabwo bizasaba yuko akomeza kuguma mu mwijima, aza ku mucyo, ibyakorewe mu mwijima bikagaragarira ku mucyo. Ni ukuvuga ngo mu mwijima ukorerayo ibyo ukoreyeyo, ariko ntuguma muri wa mwijima, kuko byanze bikunze bizagera ku mugaragaro. Ibyo wari uzi yuko bitazagaragara, ariko byanze bikunze biragaragara. Buriya ibyiza ikintu cyajya gikorwa kitari mu mwijima, kigakorerwa ku mugaragaro. Ubwo rero urumva ibyo ku mugaragaro cyangwa se ku mucyo nibyo byemewe kuruta ibyo mu mwijima. Ubwo rero twita noneho akazigeraho akibaruka. Ubwo mpeka data ubwo ikazatangira, ariko habanje gutwita. Iyo twita rero ni iyacu, ni iyacu iri hariya. Ni ukuvuga ngo twe turi u Rwanda rusobetse. Ubwo hari hajemo ibindi bitandukanye n'ibyo twari twateganyije kuvuga. Ubwo ako ni agace ka mbere, ndumva nagapfundikirira aho ngaho tugatangira ka kabiri. Murakoze cyane.